mwiriwe neza abakunzi ba kayi limitivi aka kanya itangazo risohotse rivuye mubiro bya perezida wa repubulika rimaze gushyiraho guverinemen cyangwa se gushyiraho abaminisitiri n'abandi bakozi n'abandi bayobozi batandukanye bo muri minisiteri zitandukanye iyijambo itangazo riravuga riti ni itangazo rivuye mu biro bya minisitiri w'intebe ariko ubwo reka turyumve riravuga ngo ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo y'ijana na cumi na gatandatu none ku wa cumi na gatandatu kanama bibiri na makumyabiri na kane nyakubahwa perezida paul kagame nyakubahwa perezida wa repubulika yashyizeho abagize guverinoma n'abandi bayobozi mu buryo bukurikira abaminisitire boni dimanche, alors ministre, Madame Judith, Wiseye. akaba yagizwe minisitiri muri perezidansi ya repubulika madame inese mpambara akaba yagizwe minisitiri muri primature bwana yusuf Murangwa akaba yabaye minisitiri w'imari n'igenamigambi na hanyuma ambasaderi olivier nduhungire akaba yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Dr Emmanuel ugira Shebuja akaba yabaye minisitiri w'ubutabera akaba intumwa nkuru ya leta hanyuma Bwana na juvenal marisa munda akaba yabaye minisitiri w'ingabo madame konsore Uwimana akaba yabaye minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango hanyuma Dr vincent Vincent biruta akaba yabaye minisitiri w'umutekano mu gihugu bwana jean claude musabyimana akaba yabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu hanyuma dr Jimmy gasore akaba yabaye minisitiri w'ibikorwa remezo madame paula ingabire akaba yabaye minisitiri w'ikoranabuhanga na inovation hanyuma bwana gaspar twagira yezu, akaba yabaye minisitiri w'uburezi hanyuma dr jean damascene bizimana akaba yabaye minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu dr hiride fons musafiri akaba yabaye minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi dr sabin nsanzimana akaba yagumenya minisiteri y'ubuzima hanyuma ambasaderi christine nkurikiye nkurikiye nkurikimana ni ukuvuga madame madame christine nkurikinka akaba yagizwe minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo bwana perezida w'ansebahisi akaba yabaye minisitiri w'ubucuruzi n'inganda dr valentine wamariya akaba yabaye minisitiri w'ibidukikije hanyuma major jenehalo liyetona albert murasira akaba yabaye minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi bwana rishari nyirishema akaba yabaye minisitiri wa siporo hanyuma dr jean nipo abdala twishima akaba yagumye ari minisitiri w'urubyiruko n'ubuhanzi ntabwo ari abo gusa biracyakomeje abongera ngo baragaragara uh, mu baministre hanyuma ariko uh, noneho turakomeje uh, ku bandi bayobozi ni ukuvuga uh, ingingo ya kabiri iri uh, ni ukuvuga ngo hakurikiraho aba State minister cyangwa se uh, abo twita nyine um, minister of, of state uh, ni general rietona liftnant james kabarebe yabaye minister of state for foreign affairs in charge of regional cooperation hanyuma hakaza mister richard tusabe yabaye minister of state uh, ushinzwe national treasury in inmincoffin hakaza mutesirinda rusagara akaba yabaye minister of state for resource mobilization and public investment in inmincoffin hanyuma hakaza mr eric rwigamba nawe wabaye minister of state for agriculture and animal resources hakaza miss uh, marie sorange kaisire wabaye minister of state uh, for local government hakaza miss claudet irere wabaye ministry of education hakaza dr ivan butera uh, wabaye in the ministry of health hakaza me, uh, mr olivier kabera wabaye of state in the ministry of infrastructure hanyuma hakaza na Sandrine umutoni wabaye minisita ofu siteti foru yuwusi andi atsi hanyuma rero hakaza noneho n'icyo bise abandi bayobozi ubwo ni ukuvuga izindi apoyitimenti ubwo ni ukuvuga ngo undi rero ni dr doris ubicyeza pika wabaye chief cf officer of rwanda governance board rgb wabaye ceo wa rgb akaba yasimbuye madamu karitesi hanyuma ibi rero bikaba bisohotse nonaha nonaha hano muri iyi saha isa ine ibura iminota bikaba bikorewe rero i kigali kuri iyi itariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na kane itangazo rikaba ryasojwe rivuga on behalf of His hizi egiselensi hizi egiselensi da perezida ofu da repubulike paul kagame hanyuma washyizeho umukono ni dr eduard ngirente prime minisita nguko rero uko abaminisitiri cyangwa se inama y'abaminisitiri imeze nguko uko abaminisitiri bashyizweho ndetse na ba siteti minisitazi n'umuyobozi wa rgb washyizweho mushyashya muri iyi guverinoma urebye ibintu byinshi ntabwo byahindutse uretse nk'abayobozi nka babiri cyangwa batatu bonyine bavuyemo hanyuma abandi bo bari basanzwemo ubwo byumvikane ko hinjiyemo rero batatu bo kubasimbura harimo nyine na kayite siwusita nawe wahagaritswe wavuye muri arajibi rero ubwo akaba atagaragaye muri iyi nomination ariko ashobora kugaragara any time turabashimira rero mwese abakurikira kayireme ativi imana ikomeza kubagirira neza ikomeza kubarinda mugire ijoro ryiza dukomeza rero gushimira nyakubahwa perezida paul kagame ku bikorwa by'iterambere akomeje kugeza ku rwanda harimo nyine no kubashyizeho abaminisitiri muri minisiteri zose nyuma y'irahira ry'abadepite ubuyobozi burakomeje turi kumwe rero bakunzi bakayiremwihwe ukajya gukanda na subscribe na live